twongeye gushimira Imana kubw'uyu mwanya itanze wo kugira ngo nanone tuganire ku ijambo ryayo, ijambo rikiza, ijambo rikura umuntu mu rupfu rikamugeza mu bugingo buhoraho, ijambo umuntu yumva yarapfuye akabaho kandi akabaho by'iteka ryose mu Mana. Ubwo rero ntabwo twabura gushimira Imana ko ibitanze ubu buryo kugira ngo twongere mu by'ukuri turebe ukuri mu ijambo ry'Imana, kuko Yesu yavuze ko nitumenya ukuri ariko kuzatubatura. Kadushimira Imana rero kubw'uyu mwanya iduhaye data mu izina rya Yesu. Ngushimiye ko uri Imana ikomeye, uri Imana yaremye isi n'ijuru n'ibiriho byose, ibyo tuzi n'ibyo tutazi. Tugushimiye kuri Imana itangaje, Imana iteye ubwoba, Imana iba mu mucyo utegerwa, ariko nubwo utangaje, nubwo ufite ubwo butware bwose nuko gutungana, washimye nanone kwiyegereza umuntu cyane, ariko ukamwiyegereza n'abatunganye ku rugero rwawe. Ibyo rero kuko bitari guturuka mu muntu ubwe, ushima kubikora ukoresheje Yesu Kristo, ibyo turabigushimiye. Tugushimiye igikorwa wakoze cyo kudukiza, ukadukiza urupfu rw'iteka biciye mu kwica umwana wa Yesu Kristo kugira ngo abe incungu y'ubunyabyaha bwacu, akamena amaraso kugira ngo tubabarirwe ibyaha. Ibyo bishimirwe. Tugushimiye ko utabikoze gusa, ahubwo ko wanashimye ko bitugeraho, inkuru nziza ikatugeraho biciye mu butumwa bwiza, ugafungura imitima yacu ukaduha kuyizera. Ibyo turabigushimiye, ariko tugushimiye n'imitima y'abantu ukomeje gufungura kugira ngo bizere ubutumwa bwiza, bakizwe nabwo, nabo bakira impano y'ubugingo buhoraho waduhereye mu mwana wawe. Ibyo kuri uyu munsi data ndabigushimiye, ushimwe none n'iteka ryose. Inshuti zanjye rero aho muri hose, namwe ndabashimiye kuko mu by'ukuri nanone ntabwo iri jambo ry'ubutumwa bwiza ari ijambo rya bose, kuko si bose bagira inyota yabwo. Abantu bakeneye kubwirwa ko ejo bazabona amazu, abantu bakeneye kubwirwa ko ejo bazabona abagore, abantu bakeneye kubwirwa ko ejo bazabona abagabo, abantu bakeneye kubwirwa ko ejo bazabona diplome, abantu bakeneye kubwirwa ko bazabona visa zo kujya muri Amerika, abantu bakeneye kubwirwa ko visa zo kujya muri Canada zaboneka, abantu bakeneye guhanurirwa ubutunzi bw'isi ndetse n'icyubahiro, abantu bakeneye kubwirwa iby'isi bishiraho, ariko impamvu nuko nabo ari ab'isi. Ab'umwuka rero nabo bajya bahazwa n'ijambo ry'Imana, bagakizwa n'ijambo ry'Imana, bakabeshwaho n'ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu ngushimira wowe wese Imana iha mu by'ukuri gukurikira iri jambo ry'ubutumwa bwiza, kandi ngushimira n'uburyo nawe ugira umwete wo kugira ngo urisangize abandi. Ariko nagusaba akantu koroshye cyangwa se ikintu cyoroshye cyo gukanda subscribe kuri channel yacu kugira ngo bijye bitworohera kukugezaho ubutumwa bwiza. Uko ijambo ry'ubutumwa bwiza rigezeho kuri YouTube channel yacu, ujye uhita uribona bidasabye ko turisharinga ku zindi mbuga nkoranyambaga kugira ngo rikugereho. Ubwo rero twagukangurira kubikora no kubishishikariza abandi. Nanone uzaba ugize neza kandi uzagufatanije natwe kwamamaza iyi nkuru nziza. Imana ishimwe rero cyane, ushimirwe wowe aho uri hose. Niba uri muri Canada, niba uri muri Amerika, dufite inshuti nyinshi aho, niba uri mu Burayi, niba uri muri Aziya, niba uri muri Afurika, mu Rwanda, mu Burundi, Mozambique, Zambia, aho dufite inshuti zidukurikira hose, South Africa, Congo, Kinshasa, Congo Brazza, hose aho muri abadukurikira, Imana ishimwe ku bwanyu. Imana ishimwe ko ibaha uyu mwanya mu by'ukuri mukabasha kudukurikira. Nkwibutsa ko amazina yanjye ni Emile Nshimiyimana,
umuvugabutumwa bwiza udashingiye ku idini iryo ari ryo ryose, ahubwo ushingiye gusa ku rupfu no kuzuka kwa Nyagasani Yesu, we wapfiriye ibyaha byacu akazukira kugira ngo duhinduke abakiranutsi imbere y'Imana. Ngiyo misiyo, ntabwo misiyo ari yo guhamagara abantu ngo baze mu madini runaka, nta nubwo ari cyo Yesu yatumye abigishwa be, yarababwiye ngo mugende mu mahanga yose mubwire abaremwe ubutumwa bwiza. Ubwo rero ubutumwa bwiza nibwo tuvuga, ubutumwa bwiza ntibudukoze isoni nk'uko Pawulo abivuga mu Baroma 1:16-17, kuko ariyo mbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa, kandi muri ubwo butumwa niho hahishe uburyo umuntu yaba umukiranutsi. Ubwo rero nta kindi tugamije kubwira abantu ni uburyo umuntu yaba umukiranutsi ku Mana, akemerwa n'Imana, Imana ntiyongere kumubaraho icyaha na kimwe, akaba mu isi yarababariwe, akaba mu isi anejejwe n'ubuntu Imana yamugiriye, akaba mu isi afite ibyiringiro bizima bidakoze isoni yuko azajya mu ijuru. Ubwo rero nta kindi tugamije nicyo, kandi nawe uzaba ugize neza, mu by'ukuri nudufasha kugira ngo ubutumwa bwiza bugere kure. Nanone sinabura kwibutsa nimero mwaduhamagaraho cyangwa se mwatwandikiraho, ni ku bari mu Rwanda ni 0784 42 57, kuri hanze wongeraho code ikimenyetso cyo guteranya 250 7 42 57. Ubwo rero mwaduhamagara, mwatwandikira, ushatse no kujya kuri groupe ya WhatsApp watubwira, watwandikira kuri izo nimero tukagushyiraho kugira ngo tujye dusangira ijambo ry'ubutumwa bwiza. Reka turebe amagambo make aba mu Baroma, na magambo Pawulo yandikira Abaroma mu gice cya 4 duhereye ku murongo wa mbere, ahari twageze nko ku murongo wa 8. Abaroma, igitabo cy'Abaroma igice cya 4 duhere ku murongo wa mbere tugeze nko ku wa 8. Twumva ayo magambo uburyo avuga ngo niba ari uko biri, twavuga iki kuri Aburahamu sogokuruza ku mubiri? Iyo Aburahamu yaratsindishirijwe n'imirimo aba afite icyo yirata, ariko si imbere y'Imana. Ngo Aburahamu iyo aba yaratsindishirijwe n'imirimo aba afite icyo yirata, ariko ntiyakirata imbere y'Imana. Mu yandi magambo, imirimo umuntu yakora yamutsindishiriza imbere y'abantu, ariko ntiyamutsindishiriza imbere y'Imana. Nta murimo n'umwe wo gutungana umuntu yakora kugira ngo uwo murimo umuheshe kuba intungane imbere y'Imana. Icyakora uwo murimo wakugira intungane imbere y'abantu, wakora byiza abantu bakagushima, ariko nta kintu cyiza umuntu yakora kugira ngo Imana ivuge ngo none uratunganye, naguha ubugingo buhoraho ngendeye ku butungane bwawe. Ngo Aburahamu nawe sogokuru mu kwizera, nawe yaza kugira icyo akora cyatuma yirata, mu by'ukuri yakirata imbere y'abantu, ntabwo ari imbere y'Imana. Mbese ibyanditswe bimuvuga iki? Ntibivuga ngo Aburahamu yizeye Imana bikamuhanirizwa no gukiranuka? Ibyanditswe nuko bivuga Aburahamu. Aburahamu nawe intwari mu kwizera, Aburahamu wemeye gutanga umwana we, Imana imubwiye kumutambaho igitambo, umwana we Isaka umwe gusa yari afite. Uwo nawe ibyanditswe iyo bimuvuga biravuga ngo yizeye Imana bimuhanirizwa no gukiranuka. Gukiranuka kwe mu yandi magambo nta bikesha ibyo yakoze, ahubwo abikesha ko yizeye Imana bikamuhanirizwa no gukiranuka. Kwizera niko kwahesheje Aburahamu kuba umukiranutsi imbere y'Imana, ntabwo ari ibyo yakoze. Ibyo yakoze ntibyari gutuma Imana imubara nk'umukiranutsi, ahubwo kwizera Imana byamuhanirijwe no gukiranuka. Nuko ibyanditswe bimuvuga. Mu yandi magambo, ukeneye kumenya uko umuntu yaba umukiranutsi uhereye kuri Aburahamu no ku bandi bose, uwabaye umukiranutsi wese imbere y'Imana, uw'Imana yabaze nk'utagira icyaha, uw'Imana yabaze nk'uzabana nayo, uw'Imana yabaze nk'uwitakibaraho icyaha na kimwe, uwo ntibyavuye ku mirimo ye myiza, ahubwo byavuye ko yizeye Imana nayo ikamubara
ikamubara nk'umukiranutsi. Nyamara ukora ibihembo bye ntibimuhwanira no guhererwa ubuntu, ahubwo abyita ubwishyu. Ukora wishingikiriza ku byo akora, ibyo ahabwa ni ibihembo. Ntabwo avuga ko yahawe iby'ubuntu, ahubwo abyita ubwishyu bw'ibyo yakoze. Ariko Bibiliya ikavuga ko ahubwo ibihembo by'ibyaha ari urupfu. Icyo umuntu yahembwa hashingiye kuri kamere y'umuntu ni urupfu. Ntabwo umuntu yahembwa ubugingo buhoraho, ahubwo bishoboka gusa iyo umuntu yizeye akabarwa nk'umukiranutsi, agahabwa ubugingo buhoraho nk'impano, kuko niko n'ubundi Bibiliya ivuga ngo impano y'Imana n'ubugingo buhoraho, nyamara ibihembo by'ibyaha byo bikaba urupfu. Ukora rero icyo ahabwa ntabwo avuga ko yaherewe ubuntu, ahubwo avuga ko yahembwe hashingiye ku byo yakoze. Ubwo rero kugira ngo hatagira umuntu n'umwe wirarira, Imana nayo ntishobora kuzigera ibara umuntu nk'umukiranutsi ishingiye ku byo umuntu akora, kuko ntibyaba bikiri ubuntu Imana yakugiriye, ahubwo byabibaye igihembo cy'imirimo myiza wakoze. Ariko rero udakora ahubwo akizera utsindishiriza abanyabyaha, kwizera kwe kumuhwanirizwa no gukiranuka. Ayo magambo yumvikane neza, ngo udakora ahubwo akizera utsindishiriza abanyabyaha, kwizera kwe kumuhwanirizwa no gukiranuka. Utishingikiriza ku byo akora, ahubwo akizera Imana yo ibara umuntu wari umunyabyaha ikamubara nk'umukiranutsi, ukwizera kwe kumuhwanirizwa no gukiranuka. Iryo ni ijambo rikomeye cyane. Ariko udakora, utishingikiriza ku byo akora, utagendera ku mirimo ye, utagendera ku maturo ye, utagendera ku cyacumi, utagendera ku masengesho, utagendera mu gutega ibitambaro, utagendera mu kintu cyericyo mu gufasha abakene, utiringiye korara ririmbamo, utiringiye ubutayu, utiringiye ikintu icyo ari cyo cyose yavuga akakorera Imana, ahubwo akizera utsindishiriza abanyabyaha, uwo kwizera kwe kumuhwanirizwa no gukiranuka. Nk'uko Dawidi nawe yeruye amahirwe y'umuntu, uwo Imana ibaraho gukiranuka atabiheshejwe n'imirimo, ati hahirwa abababarirwa ibicumuro byabo kandi ibyaha byabo bigatwikirwa. Hahirwa umuntu w'iteka atazabaraho icyaha. Imana ishimwe cyane. Ayo niyo mahirwe Dawidi yavuze. Nk'uko Dawidi nawe yeruye amahirwe y'umuntu, uwo Uwiteka atabaraho gukiranirwa atabiheshejwe n'imirimo. Ntubarweho icyaha, ariko bitavuye ko muri kamere yawe utakoze icyaha, bitavuye ko wakoze ibyo gukiranuka, bitavuye ku mirimo yawe. Aya akaba ariyo mahirwe abaho mu buzima. Ahari ufite dream, mu buzima ahari ufite inzozi, utekereza kuzakora ibintu bidasanzwe, utekereza ko wazaba umukire, utekereza ko waziga amashuri ahambaye, utekereza ko wazaba mu nzu nziza, utekereza ko wazagura imodoka, utekereza ko wagira abana, utekereza ko wagira urushako, ukagira urubyaro n'ibyo. Ariko ibyo byose hari ikibiruta, hari amahirwe. Noneho guhirwa mu buzima si ibyo ngibyo. Guhirwa noneho ni ukuba mu isi Imana itakubaraho gukiranirwa. Ayo niyo mahirwe. Amahirwe ari ku muntu uri mu isi, Imana ikaba itakimubaraho gukiranirwa, kandi atabiheshejwe n'imirimo ye, ahubwo abiheshejwe no kwizera Yesu Kristo, atabiheshejwe n'uko yatunganiye Imana mu ngeso ze, ahubwo abiheshejwe n'uko yizeye Kristo, Imana ikamubaraho gukiranuka kwa Yesu. Ayo niyo mahirwe. Nawe ayo niyo mahirwe nkwifuriza, ayo niyo mahirwe nakwifuriza umuntu wese. Icyo ni nacyo kizana amahoro. Kuba mu isi Imana itakubaraho icyaha, ariko impamvu itakubaraho icyaha ni uko ibyo yakakubazeho yabibaze kuri Kristo, kandi yaramuhannye, inamuhana igihano gishyitse cy'ubunyabyaha bwawe. Ibihembo by'ibyaha n'urupfu nirwo Yesu yapfuye, kandi yarupfuye rimwe ararurangiza. Ububabare bwose wagomba kuzababazwa uri mu nyanja yaka umuriro n'amazuku, Yesu arababazwa mu cyimbo cyawe, kugira ngo Imana wowe itazakubabaza, kugira ngo Imana igukureho urubanza, kugira ngo Imana ikubare nk'intungane mu cyimbo cya Yesu.
Yesu yahindutse icyaha atakoze icyaha, ahubwo abazwaho ubunyabyaha bwawe, kubera kugira ngo nawe uhinduke intungane, ntacyo gutungana wakoze, ahubwo ubazweho gutungana kwa Yesu Kristo. Ayo niyo mahirwe. Icyo nicyo nkwifuriza. Icyo nicyo nkwifuriza. Kandi Bibiliya ikavuga ngo uyu munsi niwumva ijwi ry'Imana ntiwinangire umutima. Nta mpamvu yo kwinangira, kuko Imana yashimye kugukiza ku buntu, nawe akira ubuntu bw'Imana. Wikwinangira, tuzabane mu ijuru. Ndagushimiye rero kubw'umwanya wawe watanze kugira ngo tuganire. Ndagushimiye cyane uburyo wakiriye iri jambo. Ndagushimiye uburyo uzarisangiza abandi. Ndagushimiye n'uburyo ukanda subscribe kugira ngo mu by'ukuri dukomeze twegerane, dukomeze tube hamwe, dukomeze dusangire iri jambo ry'ubutumwa bwiza. Ndagushimiye kandi ibitekerezo byawe watanga, inyunganizi watanga, yewe no kuba wabaza, nabyo rwose tuzabyakira neza. Imana ishimwe rero ku bwawe, kandi Imana ishimwe ku bwa Yesu, we watwunze nayo none ndetse n'iteka ryose. Amen.